Yes, twongeye kubasuhuza abakunzi baho mu Rwanda Band Said. Reka nizere ko umeze neza ndetse n'abatameze neza mwihangane. Hari igihe biba bizagenda neza. Guys, reka rero nongere kwibutsa gukora subscribe kuri channel yacu itugezaho ibijyanye no kugura, kugurisha ndetse no gukodesha imitungo itimukanwa. Tuba tuvuga nk'ibibanza, amazu, amapartema, ubutaka. Deja ibintu byo kugura no kugurisha mu mujyi wa Kigali by'umwihariko, ariko no hanze yawo. Tugerayo mu Bugesera, za Rwamagana, Muyumbo ndetse n'ahandi hatandukanye. Reka rero mbashishikarize gukomeza kubana natwe muri iyi video tugiye kubereka. Umunsi rero twakoze tuwa ahantu bita Kimironko, ni mu mujyi wa Kigali, Kimironko mu Izindiro. Guys, ubuzamuka usa nk'ujya mu nganda ariko ni hafi cyane aho ngaho mu Izindiro. Guys, rero reka ngiye kubereka iyi nzu, mfashe uze dutembere turebe iyi nzu rwose. Guys, ndabizi neza ko iyi nzu urayikunda. Iyi nzu ni nziza cyane, ni inzu igeretse iri gushaka miliyoni 200,000 ariko ziganirwaho cyangwa negosiable. Aha rero muri kubona ni neighborhood, ni neighborhood hariya hakurya nini na musozi wa Kibagabaga. Ubu rero tugiye gutembera turebe inzu. Ese iyi nzu imeze ite? Iyi nzu murabona ko ni inzu nini yisanzuye, ni inzu igeretse, igeretse rimwe. Hanyuma iyi akaba ari kamera yo hanze. Iyi kamera rero ishinzwe iki? Ishinzwe kureba nk'umuntu uje kubasura cyangwa uri gukanda kuri soneri ugahita umureba, turaza kureba aho uri buze kumurebera. Ndakubwiye ngo iyi nzu irubatse kandi ijyanye n'igihe. Aha rero ni parikingi. Iyi parikingi ishobora kuba yakakira imodoka zigera kuri 3 ziparitse neza cyane kandi nini. Zibaye ntoya n'imodoka inye hano zaparikamo. Tugiye gutembera rero iyi nzu tuyirebe neza, witegereze urebe akantu ku kandi. Murabona ko neighborhood ni ahantu heza, abaturanyi ni amazu meza agezweho, mwagiye mubireba muri igice cyabanje. Hanyuma rero iyi nzu ikaba ifite n'igikari kinini kirisanzuye, tubivuze kugenda tubibona ibintu byose. Reka rero mbatembereze, wibuke gukora subscribe niba uri mushya kuri iyi channel yacu. Niba dusanganywe iby'agaciro gakomeye cyane, wibuke kubisharinga bigere ku bantu benshi kandi muze munagure. Ushobora kuba udafite gahunda yo kugura ariko uyi video ukayiha umuntu muziranye ikagera ku bantu benshi bafite gahunda bakaza bakagura. Murabona ko ni inzu nziza ijyanye n'igihe, ni inzu igezweho. Uragenda witegereza urareba, twagerageje kubereka ikintu cyose ku buryo iyi nzu uyikunda. Urayikunda kuko ni nziza kandi irakunditse. Reka rero tutembere. Aha ni muri saro. Iyi saro murabona ko ni amakaro meza ari moderne. Iyi ni saro ikagira gypsum nziza cyane hejuru, ni ukuvuga ngo abari dare ariko bagashyiraho purafo nziza gypsum ku buryo biba ari ibintu bifite ruku nziza bigaragara neza. Sibyo, bifite estetike kandi bikomeye. Muri kureba gypsum ukuntu ikoranye ubuhanga, amatara meza ashobora gucana mu muhondo, ugacana mu mabara ushaka biterwa n'uko ubishaka. Iyi ni saro nini ishobora kuba yakakira rwose, saro nziza y'intebe kandi ugashyiramo n'ahantu ha TV stand. Murabona iyi mashini rero niyo yayindi ureberaho wa muntu uri kuri gate. Ikaba inestaye ku buryo ushobora gushyiraho ushobora gukoresha remote igafungura gate utiriwe ujya gukora kuri gate. Hariho sisiteme yayo biriho. Hanyuma iyi nzu ikaba ikingishijwe n'inzugi za ribuyu. Hose ahantu hose turi burebe ni ribuyu, n'amakadre ni ribuyu, buri kintu cyose. Hanyuma rero tukareba ni finisaje y'inzu. Aha ngaha ni muri saramanje, aha naho bazatereka lavabo. Iyi nzu rero ikaba ari nshya, nta muntu urayinjiramo, nta muntu urayituramo. Iki ni igikoni, muri kubona igikoni cyiza cyisanzuye kinini bishoboka. Ndagira ngo urebe akantu ku kandi, iyi ni stock yacyo. Iki gikoni murabona ko cyisanzuye, gifite umwanya ushoboka.
hanyuma ukareba no hejuru amatara meza ku buryo atanga urumuri. Uriya ni umwanya wa firigo, tukagira n'umwanya wa kwizineri. Murabona ko rero ibintu birateguye guys. Nizere ko iyi nzu uri buyikunde, iyi nzu ikoze neza cyane. Kandi mujye muduha na comment, mutubwire niba ese inzu mwayibonye gute, ese twasobanuye neza, ese ikintu ku kindi mutubwire rwose nta kibazo, kuko tuba twagerageje kubereka ikintu ku kindi. Uyu ni wa mwanya wa firigo nababwiraga. Hanyuma biba biteguye byose, biba biteguye ku buryo akantu ku kandi ukenera, ikintu wakenera mu gikoni byose biba birimo. Urabona ko ni igikoni cyiza cyane rwose, cyisanzuye, gifite urumuri ruhagije ku buryo rugeramo neza, ku buryo ureba akantu kose. Hanyuma kikagira n'umuryango usohoka rero ujya mu gikari. Aha rero tugeze ni muri koridoro. Iyi koridoro rero tugiye kureba ibyumba biri hasi. Hasi rero tuhafite ibyumba bigera kuri bibiri. Tuhafite iki cyumba gikoze neza cyane na gypsum nziza cyane nakunze. Iyi gypsum ku cyumba cyo hasi ni icyumba cyiza rwose ushobora kukigenera abashyitsi. Ashobora gusohoka rero akajya kuri bariko yo hanze, muri kubibona hariho urugi. Hanyuma akaba buri cyumba muri iyi nzu kikaba gifite wardrobe cyangwa garderobe cyangwa garderobe cyangwa se placard. Yego, hanyuma hano tukagira umwanya wa douche. Ni kubibona ibyo, urabona ko ni hanini cyane kabisa. Bazaterekaho umwanya wa toilette, hasigare n'ahantu hanini ku buryo umuntu ajya muri douche akaba yisanzuye. Ndagira ngo ukurikire video uragenda usobanukirwa, urushaho gusobanukirwa akantu ku kandi. Sibyo, nababwiye murebe inzugi zikinze inzu, murebe amakadire, ahantu hose ni urubaho rukomeye kandi rwiza cyane, uragenda usobanukirwa. Iki cyumba rero nacyo ni icyumba cya kabiri twari turebye. Hanyuma nacyo kikaba gifite dushe na toilette yacyo. Hanyuma inzu ikaba igizwe n'ibyumba bitandatu, dushe na toilette eshanu. Witegereza uragenda ureba akantu ku kandi urasobanukirwa iyi nzu. Aha rero turazamutse, turazamutse tugiye kureba mu gice cyo hejuru izine esikariye. Murabona ko zifite handi, zifite handi nails, ni ukuvuga ngo ibi ni bya bindi ufata uri kuzamuka. Sibyo, byiza cyane kandi bifashe kabisa ku buryo inzu nyine biri stable, ifashe ku buryo niba uri kuzamuka muri esikari ugiye ku gice cya ruguru nta mpungenge ufite z'uko wagira ikibazo wenda mukagwa. Oya, reka reka. Aha rero tugeze ni kuri landing cyangwa hejuru, ahantu kuri floor yo hejuru. Iyi floor rero yo hejuru tugiye kureba, niho tugiye kureba bya byumba bindi. Guys, ndagira ngo witegereze neza, murebe iyi nzu, murebe iyi nzu, murasobanukirwa akantu kose kari kuri iyi nzu. Iki ni icyumba cyo hejuru rero. Iki cyumba murareba purafo yacyo, ni icyumba cyiza cyane kandi cyisanzuye. Icyumba kiba gifite metero zigera kuri eshatu kuri enye. Uri kureba iyi viyu, iyi viyu ni ya Kimironko, ariko ni ya Kibagabaga, igice cya Kimironko. Ni ukuvuga ngo hano ni Kibagabaga uri kureba mu izindiro neza, ariko hose ni mu murenge wa Kimironko. Aha rero ndakeka uri, ndatekereza hano musobanukiwe neza akantu ku kandi. Ni bawudu y'inzu irimo n'ahantu heza kandi n'ahantu hasirimutse. Ni ukuvuga ngo kuva kuri iyi nzu ugera kuri kaburimbo ni nk'iminota, ni umunota umwe, ya ni umunota umwe. Deja iyo uri kuri kaburimbo uri kuyibona. Nareba ko rero n'amapurakare hose buri cyumba arimo nk'uko nabibabwiye. Hanyuma n'umwanya wa dushe na toilette bya buri cyumba, murabona ko ni hanini, harisanzuye. Ugaterekamo toilette, ugasigaza n'ahantu ho gukorera dushe. Guys, nizere rero ko muri gusobanukirwa ikintu ku kindi kuri iyi nzu, kandi ushobora no kugira, ushobora kubigira ibintu ntavuga. Ntabwo ibintu byose wabivuga ku nzu ngo bisobanure ngo birangize, kuko biba ari byinshi. Ugiye gutaka inzu ukavuga
buri kantu kose ku kandi ku nzu ntago wabirangiza. Iyi nzu icyo mugomba kumenya ni uko ni inzu igeretse, iri mu murenge wa Kimironko mu mujyi wa Kigali, aho bita mu Izindiro, ikaba ishaka miliyoni 200 negotiable. Ushobora kuza washima tukumvikana. Irageretse, ifite ibyumba 6, dushe na tuwarete 5, sibyo? Hanyuma ikagira n'amakorodoro hasi no hejuru, ikagira parikingi y'imodoka zigera kuri enye, ntoya zaba ari nini zigaparika amare 3 ziparitse neza cyane nta kavuyo gahari. Hanyuma inzu ikaba yubakishije amatafari ahiye, korutire yayo ikaba nayo ari amatafari ahiye, ariko bateye plastering bagashyiraho wallmaster. Witegereze neza hanyuma urasobanukirwa akantu ku kandi. Hanyuma rero iki cyumba tugezemo cyo ni master bedroom. Ni master bedroom, babarira urebe ukuntu icyumba gikoze. Hera kuri plafo hejuru turakimanuka turebe inkuta zacyo ukuntu zimeze, hanyuma kikaba gifite na bariko yo hanze. Ushobora gukingura ukajya gufata fresh air yo hanze hariya mubonye bari abagabo bahagaze. Hanyuma rero iyi ni garderobe, ni placard yacyo, ni urwambariro. Yego, naho bambarira, sibyo? Murabona kuva mu cyumba hariya ugahita uza hano kwambarira hano, cyangwa ukaza kwambarira hano ukajya mu cyumba. Murabona ko harimo na mira, hanyuma tugahita tujya mu mwanya wa dushe na toilette. Ni nk'ikibuga, harisanzuye. Ni ukuvuga ngo hari igice cyo guterekaho toilette, hakaba n'igice cyo guterekaho dushe, sibyo? Ku buryo akantu kose hano karasobanutse kuri iyi nzu. Hari ibintu bitararangira bitewe n'uko umukiriya ashobora kuvuga ati genda ushaka amatoilette ubu bwoko ubu n'ubu, niyo mpamvu hano batahise bazishyiramo biterwa n'uko nyir'inzu yabiteganije. Hanyuma rero tuvuye hejuru hariya rero tugiye gusohoka tujye hanze. Ushobora kunyura hirya kuri salo, cyangwa ukaza ukanyura hano ku ntuze mu gikoni. Hano rero ni mu gikari tugeze. Iki gikari murabona ko ari kinini, gifite utuzu dutandukanye two hanze. Hari akazu k'umukozi, hari akazu k'umuzamu, hakaba igikoni cyo hanze. Murabona ko hisanzuye, tukagira lavabo zo hanze. Guys, ndagira ngo mubwire ko hano ibintu birasobanutse. Izi ni izindi bariko rero zo hejuru kuri bya byumba byo hejuru, ariko zireba mu gice cyo mu gikari. Hanyuma rero iki ni igice cyo mu gikari nk'uko nabibabwiye. Hanyuma iki ni hano ni igikoni cyo hanze. Hanyuma tugatembera tukareba, hano hariho umuryango, icyumba cy'umukozi, akagira dushe na tuwarete byiwe hano. Urabona ko ni icyumba kinini rwose cyisanzuye kandi gifite purafo nziza. Akagira dushe na tuwarete byiwe, urabona ko nabyo birisanzuye. Hanyuma hano hakaba tuwarete yo hanze yindi yo ku ruhande. Hano hakaba n'ubwanikiro hanga. Hano murabona ko ari hanini, naho harisanzuye. Tukagira neighborhood yo hirya, murabona ko ni ibintu byiza cyane. Guys, reka rero mbashimire, nizere ko musobanukiwe. Iyi nzu iri kuri miliyoni 200, nongere mbisubiremo, igiciro ni miliyoni 200.